ko aza gushyiraho indabyo kuko we murabibona ntabwo bamusaba gukomeza kwicarana natwe igihe kirekire, muraza kubyihanganira narangiza. Ndabizi bamwe babifuza kumusuhuza kumuramutsa, ariko mureke agende muzagira umwanya wo kubikora. Niko twabiteguye muri gahunda kandi niko turi buze kubikora, kandi si ubugome kubera ko tugomba guprotectinga n'ubuzima bwe kuko aracyari fragile, arakicaye afite umunaniro. Rero tumureke arangiza ijambo rye. Ijambo ni rya Dorcas. Murakoze cyane. Murambabarira ko nari nabiteguye ndi bushobore kuvuga ariko ndumva bitari byishobotse. Ndagira ngo nshimire Uwiteka mbere ya byose. Buriya ngo kumenya Imana ntacyo wabigereranya nabyo, kuko iyo mba ntazi Imana uyu munsi nakabaye narafashe ikintu gishobora kunyica nanjye nkava. Ariko kumenya Imana, kumenya ko iyo buri kintu cyose kijya kuba hari impamvu. Mbere y'uko ngira icyo mvuga cyane, ni ukuri bantu mwese muri hano, all protocols observed. Ntabwo nshaka kugira ngo ngire uwo mvuga n'uwo nsiga, bikuye ku mutima mu izina rya Dr. Livingstone utari hano uyu munsi. Turabashimiye cyane. Bitakabaye mwebwe ntabwo iki cyubahiro umuryango wacu wakabaye wakibonye, ariko ni ukuri Imana yashoboye kunsiga, izi icyo yansigiye, ariko mu byo yansigiye ni ukugira ngo bashimire, zabane namwe mu gihe Dr. adahari, mu gihe Ngabo adahari, Charity adahari, Nziza adahari, Manzi adahari, Brace adahari. Munyihanganire, ntabwo nakifuje ko mpara aba bantu bose mvuze batari hano uyu munsi, ariko imigambi y'Uwiteka itandukanye n'imigambi y'abana b'abantu. Icyo nababwira ni uko bashimiye mbikuye ku mutima bantu badusanze Masaka uko twari tumeze, bantu bakuye ba Dr. n'abana banjye bakabazana hano, bantu bafashe njye na Dani bakatujyana Uganda. Hari abavandimwe, harimo inshuti. Ubundi nari nandukuye amazina yabo yose nizera kuyavuga, ariko ni ukuri mu byubahiro byanyu nababonye mwese muri hano. Udashoboye kuhaba ni Brother Kenneth na Ethel nabo bakorana, kubera hari ubukwe bw'umubyara wacu wundi nawe bwabaye uyu munsi. Niwe wenyine washoboye kusigarayo kugira ngo babane. Aho hari nabo bakorana bose mubambwire muti umuryango wa Dr. Livingstone ubikuye ku mutima urabashimira cyane. Ndashimira itorero, ndashimira leta y'u Rwanda. Ni ukuri tukiri Masaka bambwiye ko embassy yahageze, nta munsi basibye kudusura, ntacyo batakoze. Ambasada twari kumwe inshuro nyinshi kwa muganga, kandi ziko n'abandi naha bose ariko babigenzaga. Uwiteka Nyiringabo amera umugisha igihugu cyacu, kandi akomeze kugikomeza no kugiha amahoro. Mumbabarire ni ukuri sinashimira abantu bose mu mazina, ariko munyemerere buri muntu wese
abe umuvandimwe, abe inshuti, abe umunyarwanda, abe umugande, umunyakenya, kuko nzi ko ku isi benshi bagiye bahamagara abatuzi n'abatatuzi kwifatanya natwe kandi bampesha imbaraga kugira ngo nshobore gukomera. Uwiteka Imana yo mu ijuru impere buri muntu wese wadutekerejeho umugisha kandi mukomeze umuryango wiwe. Subiye ku bavandimwe badusize uyu munsi, badusize kuri 30. Charity yari yaragiye itariki 8 z'ukwa gatatu. Uyu mwaka ntabwo nzi ko nabivuga. Nagiye mbwira abantu nti batwifuriza Noheli, bavuga ngo and happy new year. Ngira ngo Uwiteka nuko atari yakanyeretse ngo menye ikizabaho, ariko ntabwo nigeze nemera happy new year itaragera. Uwabimbwiraga wese naramubwiraga nti 2018 ntabwo nyizera, mubanze mureke irangire. Kurindira umunsi wo twagiye, hanyuma bikarangira, nibwo mu buzima bwa mbere y'uko duherekeza abavandimwe bazize genocide, nibwo bwa mbere nabona abantu duherekeza barenze 1, 2, 3 bitabye Imana umunsi umwe. Ariko Uwiteka azi impamvu. Dr. warakoze kumbera umugabo mwiza, twari tugiye kumara imyaka 20 ariko byari 19. Yakoze ibishoboka byose nk'umugabo usaba ibyo asabwa mu rugo. Yakunze abana, arankunda, aramfasha ndiga ndarangiza. Ntacyo namubwira, nta n'icyo namuvuga ko ntakoze. Uwiteka wenyine akwiherera uko idashira. Ngabo nziza Manzi Charity, nari mfite abana beza, ntabwo ari bya bindi by'umuntu kwivugira abana, ariko bakundaga Imana bagakunda abantu. Bamfashaga naho cyari cyagiye mbere, babibayemo bagakomeza kumva hafi. Bari bafite ibintu byinshi bakunda mu kwiga. Manzi nkuko wenda ashobora kuba yabwiye, ari umuhungu uceceka cyane, ukunda kwiga. Buri gihe nahoraga amubwira ko arimo umunyapolitiki mwiza. Ntabwo yakundaga ibintu byo kuzerera, ibintu byo kureba ibintu bitamuhesheje agaciro, ariko ikintu cyose yakundaga ni ikijyanye n'igitabo. Mu ijuru nzi ko Uwiteka afite abahanga benshi, uhereye kuri se wabo, ndetse nabo tuzasanga byinshi baramaze kubidutegurira. Umusore witwa Ngabo uri imbere yanjye, twamwitaga IT. Mu bintu byose byo mu rugo niwe bidukoreraga. Yari wa mwana wari uzi kwishyura ibintu bijyanye n'imisoro kuri online. Yari azi gukurikirana ibintu byose abikora online. Yari asigaye ari butwigisha, ariko agakunda n'abantu cyane koko. Agakunda gusura inshuti y'abavandimwe. Charity yishimye ubu bari kumwe mu ijuru bahimbaza Uwiteka. Nziza nuko Nziza reserved, yavugaga make, ariko ari umuhungu ukunda mama we cyane. Ibintu byose yagishaga inama mama we. Ari babana bita Mommy's Boys, yari umwe muri abo ngabo.
ariko niko Uwiteka yabyifuje. Bose bashatse kujyana kugira ngo badutegurire tuzasange mu ijuru batwakire. Bless wanjye, Bless murambabarira, byarangoye kubyakira kuko Manzi niwe nabaraga nka bucura. Nagiye kumukurikiza afite imyaka 12, so ndavuga nti this is a blessing from God, kuko numvaga twararangije, ariko aho aziye dushaka amazina yose, nitwaga Gift, yitwaga Grace, yitwaga nama Princess, yitwaga, kuko twumvaga hari impamvu Imana yamuduhaye. Ariko icyantunguye nuko nawe yagiye akansika, kuko cyari tamaze kugenda basaza be batangiye kujya bambwira bati ariko mami, siko Imana yari izi ko cyari igihe azagenda ikaduha Bless n'undi muntu wese, niko yambwiraga. Ariko byantunguye kubona Bless nawe Imana yamwishubije. Buriya izi mpamvu, icyo nabasabira ni iruhuko ridashira. Ubwanjye nakifuje kuba twarajyanye tukaba turi kumwe uyu munsi, ariko siko byagenze. Ariko Uwiteka azi impamvu. Mu bibi no mu byiza turashima ngo mugaragu y'ubu ibintu byose byamushizeho, amubwira kwihakana Uwiteka kugira ngo ashobore kugira ngo nawe ave ku isi cyangwa abure ubuzima. Ariko aravuga ati mu byiza no mu bibi Imana yanjye izahora ari Imana. Nanjye ndashaka kubamenyesha ko uyu munsi mu bibi mu byiza Uwiteka azahora ari Uwiteka, kandi ari ku ngoma iteka ryose. Nagira ngo mbwire mama Dr. Wizere ko Dokasi birangiranye na Dr. Zakomeza ndi umukobwa wawe, sinzashobora wenda kugera ikigera mu cya Dr. ariko aho uri n'abavandimwe ba Dr. tuzakomeza tubane, kandi Uwiteka dufitiye impamvu nziza. Ababyeyi banjye n'abavandimwe bose nababwira ngo mukomeze mwihangane, Uwiteka azi impamvu yashatse gutwara abuzukuru imbere yanyu, ni ukugira ngo atwereke ko inzira z'Uwiteka zitandukanye n'inzira z'umwana w'umuntu. Ni ukuri ndashimira itorero, ndashimira aho dukorera twese, ndashimira na Yebu, ndashimira aho Dr. yakoreye hose, ndashimira abo twakoranye n'abo tutakoranye n'abo twabanye. Amamesaje yari menshi cyane, ariko icyo nababwira ngo buri muntu wese Uwiteka Nyiringabo namusabiye umugisha, kandi acyawusaba. Imana izabamera umugisha mu buryo bwose bushoboka. Icyo narangirizaho ni ukwifuriza abavandimwe bacu iruhuko ridashira, kandi bagakomeza gusengera tukazabasangayo twese tukabana. Murakoze. Murakoze. Ngira ngo noneho hakurikiraho umwanya wo kumuha umwanya wo gushyira indabyo kuri ariya masirike, kuko we ntabwo ari bujye Rusororo. Hanyuma narangiza akiri hano
turasaba Bishop Augustin Ahimana turi hamwe hano asabira umuryango umugisha na Dorcas, noneho abari muri iriya koridoro aho n'ubundi yaturutse mwemworeje kubakura mu nzira ariko baze kuba biteguye kumureka bagacaho, hanyuma igihe baba babikora korali iradufasha ibiririmba indirimbo